Urandorera, urandorera. Kasha baba ngo babiriye ngo ku banyamuhanda ngo babafashe. Urandorera, ngiye kubivangira nanjye, reka nze mbivangire. Bashobora kubasamba. Ese chéri, hano Ihangane, reka ndabona ukuntu akosora imbwa. Urandebera inyana y'imbwa, urandebera. Kanze ntange sha nihimure mabere ya nyina. Ese sha bakwitande? Njyewe se? Eh. Njyewe ubundi izina ryanjye ngiye banzi. Eh. Izina ryanjye banzi, izina ryitwa Kabaka. Ese nini? Iwacu se? Eh. Iwacu ni kwa kagasaza ka ruguru bita Gakwandi, urakazi se? Ntabwo nkazi, ariko nyine urebye neza wenda nta nkaziho gake. Waba ukaziho gake. None se kako gasaza niwe so ni sogokuru? Oya, ako Eh. gasaza rero, ako gasaza ubundi iwacu, ngiye iwacu kavukiye ni muri Canada. Muri Canada. Ubu rero mba mvuye ku ishuri hariya hakurya. Ubusura nyine ko harimo n'amakayi hano, ni izi si note, izi si note nyine, mba mvuye kwiga hakurya. Naraje nyine kugira ngo mbashe guhura n'abantu bavuga indimi zitandukanye, nyine mbashe nanjye kugira ngo nanjye njye nganira nabo, natembere no mu bihugu byabo. Okay, none se ngaho muri Canada bavuga ikihe kirimi? Harya bavuga uruhe rurimi ra? Ikinyakanada. Ikinyakanada, Icyongereza, ko ngewe buriya no ku Gafaransa nzi. Ngaho se mbwira ku Gifaransa twumve. Ku Gifaransa? Ku Gifaransa buriya baravuga ngo danger d'amour, wowe danger d'amour. Bisobanuye iki? Hariya bisobanuye ikira, bisobanuye ikira, bisobanuye ngo kora ku mwana wo muri Canada upfe. Ese niko bisobanuye? Niko Okay. bisobanuye. Nyamara chéri, uyu muntu ashobora kuba atari muri Canada kuko Ariko byo byashoboka, nanjye nuko najya numva ukuntu aranavuga, ariko Ikinyakanada cyaho ndumva kimeze neza. Ikinyakanada ndakizi yewe. Buriya rero ni uko utabizi, buriya ngewe rero ni uko utabizi rero, buriya ni uko utabizi, buriya no ku Cyongereza nziho. No ku Cyongereza nziho ngere ku Cyongereza rero baravuga ngo "Good morning, teacher, sit down, thank you, teacher." Thank May you, God teacher. not allow them make them kill Niko you. bavuga. No, na me for Niko bisobanura. Bisobanura ikira ngo ushobora gukora ku mwana wo muri ugahita upfa wowe. Nicyo bisobanura. Niko bisobanura. Kubwira. Akanasuzugura kubita inyana y'imbwa. Oya, kihorere, n'ubundi kariya ni agasazi. Ye, ngo agaki, ngo agasari, ngo agasazi, gasari bikwica abanyabayimbwa we. Kandi kirashira abanyana y'imbwa. Bihambwe nabyo biba binciriye amakaye. Ubu ngubu nirukanse ahantu hose sha, byari binyishe, ariko habuze gatoya neza neza bari banyishe. Yamwe. Papa, yeah. Papa, where is them? Mwana we shahu, uraza ukanga se? Ariko papa, ubundi we ntabwo ubi, ubundi nk'ubu ngubu bava ko umubyeyi wanjye ubundi umariye. Uzi ibintu bari bankoreye? Bande ubwo? Ibiki sahu? Bande hariya hepfo mpuye n'abahungu bagenzi banjye bari bafashe ku ngufu da. Bagufata ku ngufu ari abahungu bagenzi bawe? Atari wowe, atari wowe. Mwese kandi. Gute? Njye wawohereje? Reba ngo izikora wanguriye zigenda zerekana amataye yanjye. Do baranambwiye ngo mfite amaribori, baba bagiye kumfata ku ngufu neza neza, habuze gatoya. Ariko wagiye reka bagufata ku ngufu, umuhungu yafata? Sha, wabyore, si izikora za wanguriye, reba izikora uzigera zerekana mu ntege n'amataye. Izi nkweto se zo bazivuzeho iki? Izi nkweto rero reka nkwereke iyi nkweto neza, babuze gato bari bayijyanye neza neza neza. Icyo nicyo Do. gitumye unkura mu bitotsi byanjye. Ariko papa, nge nk'ubu ngubu mba nkubwiye, ubu ntabara nk'umwana wawe, ubu ngubu koko utambeshye, ubu ngubu iyo Reka nkubwize ukuri, reka no kunsakuriza aho ngaho. We papa, ngo hano nguri papa, ngo ugakwandi kagwa muri yose yo kwa Yoweri. Nigeri, wampaye subscribe.